Ndagushimiye François Xavier Nsanzuwera kuba wemeye ubutumire bwacu kugira ngo tuganire ku mateka akubiye muri iki gitabo. Igitabo wise La Battante, connaître après le génocide des Tutsis. Umuntu yavuga kongera kubaho nyuma ya jenoside yakorewe Abatutsi. Nsanzuwera François Xavier uri umunyarwanda muri iyi minsi ukaba utuye mu gihugu cy'Ububiligi, ukaba kandi muri background yawe warabaye procureur wa Repubulika mu mujyi wa Kigali ngari na Kigali y'umujyi, aho watangiye uvuye gukora uwo mwuga nanone mu mujyi wa Gisenyi mu majyaruguru y'u Rwanda kuva 88 kugera 90, 90 kugera 94 ukaba ari mu mujyi wa Kigali kuko namaze kubivuga haruguru uri procureur wa Repubulika. Wenda turaza kubigarukaho ibi ngibi. Nyuma waje kuba umushinjacyaha mu rwego rw'ubujurire mu biro bya procureur muri TPIR, mu biro by'umushinjacyaha mbese mukuru Arusha. Nagira ngo nguhe ikaze muri iki kiganiro, dutangire utubwira iki gitabo, inkomoko yacyo, ko watekereje kucyandika. La Battante, La Battante wasobanura gute iyi titre mu umuntu akubajije nk'uku nguku? Umwanya ni uwanyu Nsanzuwera. Mbanje kubashimira umwanya mumpaye. Icyo gitabo maze imyaka 2 bigiye kuri 2 ngisohoye, ariko natangiye kucyandika hashize igihe kinini ngikora Arusha mu kigo mpuzamahanga rwashyiriweho u Rwanda. Nagendaga nyandika buhoro, ntabwo byari bingoye kubera ko ibyo nanditsemo ni amateka yabayeho, ntabwo ari Roma, uretse ko amazina y'umuntu nakwita personnage central mu cyo gitabo, umudamu witwa Ines, nayahinduye kugira ngo nubahirize ubuzima bwe, ariko n'umuntu uriho ni umudamu w'inshuti yanjye, akaba yansabye kwandika ubuzima yanyuzemo muri cya gihe cya jenoside yakorewe Abatutsi mu kwezi kwa 4 kugera mu kwezi kwa 7 1994, ndetse nkavugamo n'ubuzima bwe yanyuzemo yakomeje nyuma ya jenoside yakorewe Abatutsi, kubera ko yararokotse aza kuva mu gihugu ajya kuba hanze. Ibyo byose ntabwo byamworoheye, niyo mpamvu igitabo nakise La Battante. Nasora mu Kinyarwanda ngereranyije umugore w'intwari. Umugore w'intwari, renaître après le génocide des Tutsis, kongera kubaho nk'uko mwabivuze, kongera kuvuka, gutangira ubuzima bushya nyuma ya jenoside yakorewe Abatutsi, umuntu wapfushije ababyeyi n'abavandimwe, umuntu watakaje byose agatangira ubuzima bushya. Ines, umudamu warokotse jenoside yakorewe Abatutsi, mwita nyine umugore w'intwari kuko atangira ubuzima bushya, ubuzima burimo inkomere,
ubukomere, yarakomeretse cyane. Inkovu, umugore ufite inkovu navuga ko zitazakira, nk'uko mbivuga mu ndangiza icyo gitabo. Jenoside yakorewe Abatutsi abana nayo, ngereranyije mu Kinyarwanda nteko wenda kitari cyiza cyane kuko ko gitabo cyanditse mu Gifaransa. Izo nkovu zimwanditse ku mubiri, ntashobora kwibagirwa Jenoside yakorewe Abatutsi, ntashobora kwibagirwa ibintu yanyuzemo, ariko ibyo byose abirenzaho agakomeza ubuzima. Icyo nakongeraho ni uko nandika inkuru Ines yambwiye, yanansabye ku itariki ya 18 Ukuboza mu mwaka w'2008, nk'uko mbivuga, twongeye guhura nyuma ya Jenoside mu isoma ry'urubanza rwa Colonel Bagosora Arusha. Muri iyo nkuru ya Ines, impamvu nemeye kwandika inkuru ya Ines ni n'uburyo bwo gushimira, kwihanganisha, bwo kurata ubutwari bw'abagore benshi b'Abanyarwandakazi barokotse Jenoside yakorewe Abatutsi. Bamwe muri bo bafashwe ku ngufu, basambanyijwe ku ngufu, abandi bafashe indwara ya sida, abandi babyaye abana batewe inda ku gahato. Mu buzima bwa Ines shimangiza ubutwari bw'abo babyeyi banyuze muri ibyo bintu bikomeye, bakaba barimo gufasha abandi mu kubaka u Rwanda rushya, u Rwanda nk'uko abayobozi bakunze kuvuga rwashibutse mu muyonga wa Jenoside yakorewe Abatutsi. Mu magambo make, ndumva icyo gitabo mvugamo kurokoka kwa Ines n'umugabo we Jean Claude, niyo message. Ni icyambere nuko namwemereye kucyandika kugira ngo mvuge inkuru ye, ariko nanjye kikampa umwanya wo kugira ngo ntere cyangwa se navuga iki, nongere ku by'abandi bakoze, bavuze, bashimira, banatera inkunga abo babyeyi barokotse Jenoside, bafite uruhare rukomeye mu kubaka igihugu. Ngibyo mu magambo make. Urakoze. Hari naho muri iki gitabo wanditse, ngira ngo ni we wivugaga hano, uvuga uti la battante voulait-elle que je trouve moi-même ma thérapie à travers sa propre histoire. Quelle que soit son motivation, je lui sais gré de m'avoir fait ce cadeau qui m'a permis de rendre hommage au mieux et à tout ce que j'aime massacré pendant le génocide de Tutsi en 1994. Merci à toi, chère battante. Ta vie est une victoire sur ton destin. Aho ngaho nibyo, kubera ko kuva Jenoside yarangira. Wabivuga mu Kinyarwanda wenda kugira ngo ibyo umaze gusoma uzumva Igifaransa abyumve neza kurushaho. Murakoze. Iyo nteruro musomye mu Gifaransa mvuga ko uriya
umudamu warokotse uriya mubyeyi warokotse Inesi ansaba kwandika ubuhamya bwe ibihe bikomeye yanyuzemo nanjye byampaye umwanya wo kuvuga agahinda kanjye bwite nari maranye imyaka narakigumaniye wenda nakabwiye abantu bakeya b'inshuti zanjye ntarigeze mbishyira ahagaragara Inesi ambwira ububabare yanyuzemo yampaye imbaraga zo kuruhura nanjye umutima wanjye wo kuvuga uko jenoside yankozeho abanyarwanda benshi jenoside yakorewe abatutsi bayinyuzemo ntawe utayikomerekeyemo hapfuye abatutsi barenga miliyoni nta musozi n'umwe utarishwaho abantu bose barababaye ariko hari abagiye bashobora kubivuga mu ruhame hari ababwiye inshuti zabo hari n'abagiye babigumisha mu mutima wabo ndumva nandika inkuru ya Inesi aribwo nanjye navuze ku banjye nko kuri sogokuru bishe afite imyaka 93 sogokuru nakundaga cyane wanyigisha ibintu byinshi ari umusaza wari uzi amateka y'u Rwanda uburyo yapfuye mbivugamo yishwe n'umuntu twareranywe twabyirukanye waje kumwica hamwe n'abagenzi be bakamubwira ati muzehe tuje kukwica akababwira ati bana banjye nimunyegere ntabwo numva neza mumbwire icyo mushaka bati tuje kukwica arababwira ati ubundi se nari muzima uwo muntu wishe sogokuru nyuma ya jenoside twahuriye muri gereza baramuzaniye mu biro byanjye ndi procureur bamuzana mu bantu umwe hamwe n'abandi bari bagize uruhare muri jenoside angera imbere arambwira ati Saveri nk'uko iwacu banyitaga ati ntabwo ngiye wishe sogokuru wawe utangiye kubimbwira ndamubwira nti isubiye muri gereza ntabwo uretse kumbura uburyo sogokuru yapfuye ntabwo twongeye kongera kubonana n'uwo muntu n'urubanza rwe rwaraciwe cyangwa rutaraciwe uko byageze rwose si nabikurikiranye kuko numvaga nubwo n'abamushinjacyaha nta kwihanira nta kwikorera dosiye ariko kuba nahuye nawe muri gereza byatumye menya uko sogokuru yishwe bamutaye mu Kanyaru kwa papa wawe cyangwa kwa sogokuru byara data kuko data na bashiki banjye babiri na mama mbyara bari bahungiye ku Mugina bambutse Akanyaru iwacu ni ahantu hitwa Icyugaro muri segiteri ya Ntarama papa yari kateshiste mu kiliziya cy'Intarama cyacicwemo abatutsi benshi cyane ubwo data ahunga na bashiki banjye babiri n'umukecuru wanjye n'inka twari dufite sogokuru bamusize kuko atashobora kugenda uwo wishe sogokuru yambwiye ko data bamunoshe mu Kanyaru agarutse gufata inka zari zasigaye yaba yari yaje no gufata sogokuru ibyo ntabwo mbizi kuko bamutaye mu Kanyaru n'umugezi n'uruzi ruri hagati yahoze ari Gitarama na Kigali twebwe aho iwacu Cyugaro isambu iwacu ishoka mu Rufunzo
urufunzo rw'Akanyaru. Abantu rero bava i Bugesera bajya ku Mugina bambuka Akanyaru. Muri ako Kanyaru bamutaye, ariko umukecuru na bashiki banjye babiri bararokoka. Sinkomeza kubitindaho cyane kuko icyo gitabo nk'uko nabivuze ni inkuru ya Ines, ariko Ines yampaye umwanya wo kuvuga kuri data, kuri sogokuru, kuri bashiki banjye babiri biciwe i Nyamirambo, no kuri kwa data bukwe, mabukwe na data bukwe n'abana babo 7 bapfuye muri Jenoside. Inkuru ya Ines yatumye abo babyeyi, abo bavandimwe nanjye mbavuga, ntibakomeze kuba navuga iki kwinjira mu mubare. Ni nacyo wenda ubwo ndasimbutse bintu nkunda kugaya imanza za Arusha, uburyo zanditsemo ntabwo ziha umwanya uhagije amazina y'abantu bishwe. Bavuga ibyo bariya babaye kondane, barabicanyi bakoze ibihano n'ibiki, ariko usanga amazina yabo bishe atagaragara, n'agaragara ukabona harimo Preno, Rangwida, umenye ni Rangwida wuhe, Rangwida wa hehe. Ibyo nikunda kumbaza ku giti cyanjye kuko birabaza kubona havugwa cyane l'auteur, donc wakoze icyaha, abo yishe ntibavugwe cyangwa ngo bagaragare. Imanza nyinshi rero za Arusha nazikozeho, ntawe ntera ibuye, ntabwo zikunze kugaragaza amazina ya victime. Ukabona urubanza rwaciwe neza, umuntu yahanwe n'ibiki, ariko abo yishe ntibagaragara. Nimo kwandika ku rubanza rwa Kayesu, hari nk'umugore witwa Alexia, umwarimu, baramwishe, bamwambika ubusa, bamusambanyiza kuri komine. Umugabo wigishaga muri universite. Iyo usomye urubanza rwa Kayesu ubonamo Alexia nde. Abana bazasoma urubanza rwa Kayesu ntibazamumenya, wenda ndetse n'abantu batuye hafi aho ngaho barusomye ntibamumenya. Numva ko amazina yabo ndashaka ijambo nyaryo mu Kinyarwanda kugira ngo ugere victime. Izo nzirakarengane amazina yazo yagombye kumenyekana, akaba yanditse muri izo manza, ntibabe imibare. Nicyo sinzi ntataye ibitekerezo nkurikije ikibazo mwari mumbajije, ariko nashaka mu magambo make avanye mvuga inkuru ya Ines. Nanjye navanye abo babyeyi, abo bavandimwe mu mibare, mbaha amazina, ntibabe nimero, ntibabe umubare. Inshuti yanjye ibazi, isoma igitabo, umwana wabo bazi, uzasoma icyo gitabo cyanjye azavuga ati sogokuru wa François ya Sanzwira yitwaga Bitariho Paul, se yitwa Nyagahigi Nyansi, se yitwaga Pierre Claver Kavange. Ni muri ubwo buryo ngiye nkaba nifuza ko buri wese wabishobora yajyandika n'igitabo ku buzima bw'izo nzirakarengane zikamenyekana. Tugomba kumenya ababikoze, ariko tugomba no kumenya izo nzirakarengane kugira ngo zo kwibagirana. Nibwo buryo bwo kwirinda ko bizongera. Nuko abantu inzirakarengane, abantu bazi icyo bari cyo, batazi icyo bakoze,
bamenyekana, ababishe bakamenyekana. Ntabwo jenoside ari amahindu yamanutse mu ijuru, si amacumu yavuye hejuru yitira mu mitwe y'abantu. Ni abantu bayikoze, nabo bagomba kumenyekana. Niyo mpamvu tugomba no kubyandikaho. Wenda nanasimbuka, hari abantu bakunda kuvuga ati jenoside y'Abatutsi yakozwe n'interahamwe. N'iby'interahamwe cyane, ariko ntabwo ari interahamwe zonyine zakoze jenoside. Icyo kintu cyo gusa no gupfunyika, kwamveropa, ntuvuge uwakoze ikintu n'ibintu bibi. Sinzi niba tubiganira ko wenda nabivuga nk'igitondo ndimo kwandika, nizera ko kizasohoka vuba, wenda nko mu ntangiriro z'umwaka utaha. Mvuga abantu bari ku isonga y'ubwicanyi, abantu bari ku isonga jenoside yakorewe Abatutsi. Ntabwo ngamije kugira ngo imiryango yabo, kuko bamwe nzanye n'abana babo, hariho rwose no twigeze guhoberana duhuye muri Antiromani Buruseli, abantu barambwira ati uhoberanye n'umwana w'umujenosideri. Ndababwira nti guhoberana n'umwana w'umujenosideri ni na se yari yigeze no kuba inshuti yanjye w'umujenosideri, ariko ntabwo uwo mwana yikoreye icyaha cya se. Ni kandi no kuba ise yageze ku inshuti yanjye agakora jenoside, ntibibuza kubivuga. Ndanamwandika muri icyo gitabo cyanjye. Bavuga nti abo bantu bagomba kumenyekana, kumenyekana ntabwo kugira ngo imiryango yabo tujye ruharwa, abantu bayitaze, kuko ntabwo icyaha ni gatozi kuko bavuga mu mategeko. Ntabwo imiryango yabo yabatumye kujya gukora jenoside mu izina ryabo. Nta mwana n'umwana wa Ruhumuriza ngo mvuge wishe sogokuru sinshobora kumuhemukira. Ni Ruhumuriza wishe sogokuru, ntabwo ari umwana we. Ejo bundi ni mu Rwanda no muri Covid nabonye n'umugore wishe sogokuru na data, naramusuhuje. Kumenya abari ku isonga ya jenoside, ntabwo ari kugira ngo famiye zabo zitotezwe, zitazwe, no kugira ngo abana babyiruka ubu ngubu n'abazaza bazamenye ko jenoside itikoze. Hari abantu bayiteguye, hari abantu bayiyoboye muri ariya mezi atatu, bayikoze ku giti cyabo. Nta mwana wabo uzabizira, nta mwuzukuru wabo uzabizira. Ariko numva ko ari ngombwa mu mateka ko ntabwo ushobora kuvuga ngo ibintu bizongere kuba uwabikoze atazwi, ko byazongera bikibagirana. Nyogokuru ubyara data yapfuye kera, jenoside yabaye yarapfuye. Twayaga tuganira kwa kundi kandi umwana miza 60 n'ibindi, vuka 59, no navutse 56 nako. Ariko ndi umwana bigeze gutwika amazu y'Abatutsi ku musozi sogokuru yatuyeho, tujya kwihisha mu misave na nyogokuru nijoro. Icyo gihe abasaza bafataga amacumu bakajya imbere y'ingo zabo n'ibiki. Ndibuka sogokuru yafashe icumu ajya ku irembo, njyewe na nyogokuru tujya kwihisha mu misave haruguru y'urugo. Yene yanganira nayo ku ibyo bihe ntari nzi neza, nta nubwo nibuka imyaka, ndumva ari nko meza 63. Nyogokuru giye yavango muri muyaga, nuko ibintu bikaba muyaga maze gukura. Nibwo cyane ejo bundi jenoside maze kuba, nibwo natekereje ko ayo magambo muri muyaga mu kwezi kwa 2 73 ndumva nigaga muri segonderi.
kwirukana abatutsi mu mashuri makuru bikitwa evenema zo muri février bikitwa. Numva icyo kintu cyo kwirinda kwita ibintu uko bigomba kwitwa wenda byatumye umuco wo kudahana waranze u Rwanda, waranze ubutabera. Akubwiye ko nabaye procureur kuva muri 1988, hari ibyaha byinshi bitigeze bihanwa nk'amadosiye y'abagugwe, n'amadosiye atagize ajya hanze, hagahanwa umuntu umwe nawe nyuma y'amezi 6 akavamo. Amadosiye y'abahutu bishe abatutsi muri 1992 mu Bugesera iwacu, abantu 513 nari nashyize kuri manda dare, nyuma y'amezi 6 barafunguwe. Icyo gihe washyize kuri manda dare mu muhe mwaka? 1992 mu kwezi kwa 3. Icyo gihe Sederi yabahaye umwavoka witwa Nzabandura wakoraga no muri Minisiteri y'Ubutabera, aza kubaburanira bavuga ko nishe procedure ko za manda dare zagiye zirenga iminsi 7 kandi koko byari byo, ariko bikurikije ukuntu uburyo nabafashemo ntabwo nashobora kurespectiza za manda dare z'iminsi 7 n'ibiki. Ibyo ntibyajustifiyaga ko nyuma y'amezi 6 bafungura bakajya hanze, dosiye zikaryama mu rukiko ntajye n'umuburana. Ni nabo bagaruka muri 1994 hamwe n'abandi bahutu b'intagondwa. Icyo kintu cya impunité nari mu kuvuga ko mu kukirwanya nacyo tugomba kujya twita inyito nyayo ibintu byabaye mu mateka y'igihugu cyacu. Nagira ngo garuke gatoya kuri ayo mateka yo muri guhera muri 1988 uri procureur wa Repubulika muri leta yo kwa Habyarimana. Nkurikije amateka watubwiye y'umuryango wawe mu Bugesera, abantu bose bazi Ubugesera uko bwari, impamvu bwabayeho, bazi amateka yaho. Watubwiye uko umuryango wanyu wishwe, yaba so y'abasogokuru bawe n'ababishe urabazi, ni uko byagenze. Waje kuba procureur wa Repubulika, umwanya ukomeye cyane mu gihugu, ugakorera ku Gisenyi, ukahava ugakorera muri Kigali mu murwa mukuru ufatanyije na Kigali ngari. Uwo mwanya wawugezeho ute Sanzu? Iki kibazo ni cyiza cyane, nta nubwo uri uwa mbere ukimbajije, nta nubwo ntinya kugisubiza ko hari n'umuntu rwose ukomeye w'umusirikare yigeze kumubwira ngo wenda tuba tugiye kugeza kumubwira ati ntukajye wibagirwa ko baye procureur wa Habyarimana ni nyuma ya jenoside. Nambwe ntabwo nabaye procureur wa Habyarimana kuko ntaravuka we, nabaye procureur w'igihugu. Nacyo ariko ntabwo nshaka kuvuga ko gifite ishingiro. Ntabwo byari ibintu byoroshye, ariko nta n'igitangaza cyane gikomeye. Nakubwiye ko data yari umukateshiste, yigishaga gatisimu, mama yari umuhinzikazi. Nta muntu n'umwe mu muryango w'iwacu ukomeye n'ikimenyimenyi data yari ikinege. Ikindi narangije humanité zanjye pédagogique muri 1978, nagiye kwiga muri université muri 1982. Iruhande nyuma y'imyaka 4
ubundi nari umwarimu nabaye umwarimu icyugari iwacu imyaka 2 mba na IPG ibyumba 81 nagiye kwiga droit 82 maze umwaka ndi IPG ibyumba umusaza Imana izamuha sinzi niba yarokotse nzi ko jenoside yabaye abi Cyangugu witwa Kayihura umusaza mwiza cyane ndi IPG yari substitute ibyumba icyo gihe ministre w'ubutabera yo mwitwa Nkurunziza Karori. Nkurunziza Karori muri weekend yakunda kuza iwabo yuwe hafi ya prefecture ya Byumba. Rimwe uwo musubstitute twabasore babiri twabaye IPG kwirwa tubaza abantu ku mashini atari ukuntu tudondanga ku mashini akatugataye kuko muri batoya navuga umusaza ati wazagiye kwiga muri university namugana ngiye maze imyaka 3 nakaburuse nyibura nabyore atujyana kwa ministre Nkurunziza muri weekend Nkurunziza duye Kigali umusaza amaze guhaga amuga ati nyakwa ministre nta kintu gusaba ndasabira aba bana wabahaye buruse bakajya kwiga muri university urabona kuko aba bana batuye kwe gusatira ku kazi ka IPG ko kwirwa bahondanga imashini nkatwa abasasa Nkurunziza atwakira buruse icyo gihe minisitiri w'amashuri makuru Yanise Karisha mu kwa 9 bamaburuse njya kwiga muri university no ku 82 narangije 86 promotion yanjye niriya ya Makuza Bernari président Cour suprême ya Faustin ya kwigendera Mutagwera Frederic wabaye batonier donc iyo niyo promotion yanjye y'iruhande 86 wambaje twabaye procureur gute ubwo turangije 86 twaratashye tujya iwacu nkuko kira byagendaga abari bafite beno bakomeye bahise babona akazi mu mabanke muri za société d'assurance kuno bahembwaga neza cyane bahita batangira akazi ndibuka icyo gihe abenshi turangiza umuntu ati ngewe nzakora muri Sonarwa ati bahemba neza naho ati nzakora muri banki muri banki do Kigali bahemba neza kubera ko nta muntu yarinzi muri izo za banki n'izo za société d'assurance yunatashi wacu nuzuza no nanjye nandika ibarwa yo kwaka akazi Avane subundi ko njya kwiga muri university nari IPG wakwigira mu bucamanza saba ubucamanza nuko nandikira minisitiri w'ubutabera nsaba ubucamanza mirongo 87 ndakeka pardon yakeka mu kwezi kwa 2 numva baramamagaye kuri Radio Rwanda bangira vice president w'urukiko rwa mbere rw'emezo rw'icyango ndice nakongeraho kubatumva nuko icyo gihe nta bantu bize amategeko benshi bari mu butabera kugira ngo urugero ndi procureur ku Gisenyi twara procureur babiri bize amategeko kwa procureur 10 na procureur general wanekaga
mba ku Gisenyi wari mu Ruhengeri witwa Kayibanda yari yarize ko polisi ntabwo yari yarize ngarutse n'inyuma nanone ubwo bangira visi perezida w'urukiko rwa mbere rw'Remezo Cyangugu perezida wanegekaga yari yarize umwaka umwe muri universite baramwirukana nta nubwo ari no muri duwa yari yarize sinzi faculty yari yarizemo procureri ku Cyangugu wavaga daye muri prefecture imwe na perezida bari abanyagikongoro bombi nawe yari yarize umwaka umwe muri universite nabo ntabwo bari abajuriste nanahababariye cyane kubera ko icyo gihe ari umuprefe witwaga Kagimba Ngabo waziraga abantu bize agakunda kumamagara mu biro bye ngo muri animation simbyina ngo sinjya mu muganda ngo gihe cy'umuganda ngo nkora ku buryo ngo mba mfite amadosiye nagiye gukora nkabura animation kuko ubwo nakunda kubura kuko ntabwo nzi kubyina nubwo sogokuru yari afite intore ntabwo ibintu byo kubyina nabikundaga ni ahantu nababariye cyane wumva uratekwa na perezida utarize abacamanza bagenzi bawe ntabwo bize procureri mukorana yize abasusize ntibize iyo nshaka kuvuga ndavuga kwiga amategeko ntabwo ndimo gupinga amashuri bari bafite nta mategeko bari barize bari bafite za humanité gusa n'urugero urukiko rwari rufite imodoka ya double cabine ntayo nagenderagamo ku buryo niguriye ipikipiki muri Cyamunara nkajya nyigendaho umunsi umwe prefe arampamagara mu biro bye ati visi perezida nyakubahwa prefe ati ntuzongeye kugendera ku ipikipiki ese kubiki visi perezida ni umuntu ukomeye cyane ushobora kugendera ku ipikipiki ese ko nta modoka ngira zangendera kujya ati hari ku rukiko hari imodoka izi modoka ko ari perezida uyigenderamo njye njya kunywa byeri kuri hoteli ya Shite zayagenda niki ubwo uwo mwanya nawe mazemo umwaka muri 1988 minisitiri w'ubutabera ya Mugemana Jean Marie Vianney nana izakomeze mwakire yitabye Imana Mugemana yari umuntu mwiza cyane aza kuntelefona yambwira ati ndashaka gupropoza kuba procureri Igisenyi cyangwa ni sara ahantu nzahashobora ati uzahashobora akeneye umuntu witonda kuko abantu baho baturushye ntabwo ndabisimbuka kuko no kujya wenda kure cyane cyangwa no ku byaragoranye cyane kugira ngo uwo mwanya ubona ariko narahise ndabona ndumva procureri ku Gisenyi mpasanga prefe Nshunguyinka nkaba nari yariganye n'umuhungu we bishe muri jenoside Nshunguyinka Desire akaba ari n'inshuti yanjye ndibuka rwose njya kumusuhuza nahageze yarambwiye ati uri procureri aba chef de service ni umwanya ukomeye ariko ngiye ngufata nk'umwana wanjye biganye na Desire murakundana ujye umenya ko mu rugo iwanjye uhisanga uri nk'umwana mu rugo
icyo kintu cyaramfashije cyane. Na Musenyeri Karibushi nagiye kumureba, nababwiye ko data yari umukatechiste. Wenda ikindi navuze no ku gice cya mbere cy'amashuri yanjye nakize mu seminari i Kabgayi muri Serero. Bangize poke numvise ko ngomba kujya gusura Musenyeri nk'umwana w'umukirisitu, nk'umwana w'umukatechiste, nk'umuntu wize muri seminari, nubwo nari procureur. Ndamubwira ndagenda ndamusuhuza, ndamuganije kurusuhuza, je no gusaba umugisha iyi mirimo nzayikore neza. Ariko ngarutse inyuma mu nama Prefet Shungwe yangiriye nka procureur ambye ati ku Gisenyi nta muntu uhari woroshye, bose barakomeye. Udafite mukuru we nyirarume koloneli, afite ministre, afite directeur general. Ntuzajye ukeka ko uzazaza kuvuga ati kanaka koloneli kanaka yagutelefone, kandi uko niko byagendaga. Tuzajya umenya ko woba wunda rega nafite directeur general cyangwa secrétaire general cyangwa ministre, uzakoreshe ukuri, uzakoreshe amategeko. Enda akantu kamwe naguha ku rugero ntarondogoye cyane, nigeze gufunga muramu wa Perezida Habyarimana wahoze ari umukaporali. Habyarimana yafite mushiki w'umuturagekazi, abantu bari bazi kenshi barya bashiki b'ababikira, ariko ntabwo abantu benshi bazi ko yafite mushiki w'umuturagekazi wari ufitwe n'umugabo wahoze ari umukaporali. Bari batuye hariya muri Mutoro. Umunsi umwe nigiriye kunywa byeri kuri Karibu n'umugore wanjye, nari maze ko narongore ku Gisenyi, narongore ni procureur. Tutashye mu rugo tuhasanga mushiki wa Habyarimana, ariko sinari muzi. Umugore wanjye yarambwiye ati uramuturagekazi ko asa na perezida. Amurebye yicaye muri salo, umugabo yamuhondaguye, yamubomaguye, amaso yabyimbye, afite ibikomere mu maso. Twinjira mu cyumba, twamusuje, ariko twinjira mu cyumba, ntabwo ni Habyarimana se ari mushiki we afite umuturage, bambwiye ko afite bashiki be babiri b'ababikira. Aturebe neza barasa. Agaruka yari kumwe afite n'umwana wose, nambwira nti bite? Ati ni mushiki wa Habyarimana, umugabo yankubise. Abana se Habyarimana perezida? Ati nese yakubitiye. Ati yankubise, ati aracana n'inzugi z'inzu, ati aranamutuka, ati none atubambye ko ari wowe ufunga abantu hano uje gukurikira. Abana sinzi ukuntu bavuga mu Kinyarwanda, nakanjye karabaye. Isunguru ndamenya bigenze gute. Icyo gihe natelefonye komanda wa gendarmerie. Procureur yakeneye icyo gihe yari gendarmerie nk'uko n'ubundi bakoresha polisi. Namwe ndashaka abajandarume babiri bo kujya muri Mutura, mfite mushiki wa perezida hano umugabo yakubise. Komanda anyeza abajandarume, turagenda, tugezeho koko usanga umugabo yicaye imbere y'inzu arimo kuta izo nzugi za triplex yavanye ku nzu. Cyangwa n'uri mu byasize. Ndamufata, bamandika amapingu, ndamuzana, nuzuza impapuro, mushyira muri gereza. Mu gitondo nk'uko Prefet Shungwe yabimbwiye, umusuprefet witwa Bikumbi w'Umushiru, mukuru wa Colonel Buregeya yari umwe muri ba kamarade du 5 juillet bamwe bafatanyije na Habyarimana gukora coup d'état no Perezida Kayibanda. Arantelefona ambwira ngo ariko shaka ngo abanyanduga ngo mugize gute, ko yambwiye
nubwo yamwe procureur avanga ariko ngo abanyandwe musinzi uko muteye abese sous-préfet nagize ngo kanaka ko yakubise umugore ngo bituma umufunga ngo ikikubwira se ko Habyarimana yadakubita umugore ngo niki ngiye ko Habyarimana sindagirayo kandi kubita umugore nta n'umwana baje kumukubita ntabwo ari uko sinamufungiye yuko yakubise umushiki wa Habyarimana namufungiye yuko yakubise umugore we ngo yongeye nkugira inama ngo amufungura kuko gukubita umugore ngo nta cyaha kirimo ngo n'abandi barabakubita kukereka no ushaka kuzasubira iwanyu tangani na konese rubwo ageze kumbwira ko nzasubira iwacu Bugesera n'amaguru nzajyayo ntabwo diplome yanjye ntabwo ahangaha hariho ingarukire perezida Habyarimana anyuze ku musekreteri Sagatwa yarantelefone ambwira ati perezida ashaka ko muvugana hanyuma perezida icyo gihe ntabwo twavuganye ariko namwumvaga kuko ko yari mu biro na Colonel Sagatwa akamubwira Colonel agagaruka kuri telefoni akambaza perezida ambaza iyo dosiye uko imeze impamvu nafunze muramura ndamusobanurira ndakamubwira ntabyumvaga habaye ikintu atumvise akongera akagaruka akambaza ndabisobanura no twamanye igihe kirenga nk'iminota 30 no Sagatwa arambwira ati perezida aravuze ngo umukorera raporo yanditse wihe prefet azayimuzanira atahime dosiye uyikore uko byumva raporo nirwaho ndayandika ya prefet umunsi wakurikiyeho ndumva yagiye Kigali arayimushyira dosiye umusubisti nyayo wese akayitabutsa ndayikorera nyirangiza vuba cyane cyane nta kintu cyari gikomeyemo nijyana ku rukiko naho n'ibyari byose nubwo muri kera donc procureur n'urukiko nubwo mwaga mukora akazi gatandukanye wowe umushinjacyaha abandi ari abacamanza mwese mukora ministeri akenshi mwumvikana iyo mutumvikanye akenshi n'ibigenda nabi nka perezida w'urukiko y'umusaza mwiza cyane w'imfura witwa Bazihana ngo waba no muri hoteli mu Rwanda twumvikana ariko urubanza vice perezida we w'umushiru bavuga nimwe n'undi wari vice gouverneur wa bank niwe wabaye perezida w'urwo rubanza mu kuganira muri za pose n'ibiki akajya amaze ategura umuntu kuko nari namusabiye umwaka uwo mugabo uwo muramu wa Habyarimana nari namusabiye umwaka w'igifungo noneho vice perezida aza kumwe ati procureur gusa urasanga kwita umugore kuko umuntu aguye gufungwa umwaka wose urabona utakabije n'umurengero n'umutamo w'umwaka ngiyo nzajura kuko iyo ngeso yo kwita abagore ko iyo ngeso yari hari cyane muri prefecture Gisenyi ko yari urusoro yanjye undi wo kwita abagore byari nanjye kuvuga ngo byari byese yari ingeso mbi cyane yari yihari kandi nasubiye inyuma na vice perezida w'urukiko hari ibyaha nangaga ibyaha byo gufata abakobwa ku ngufu ibyaha byo gukuramo inda n'ibyo byaha byo gukubita abagore byari ibyaha wenda kubera uburere bwanjye bwo kuba data y'umukateshiste no kuba nanyuze mu seminari ibyo byaha nabyaga cyane
byaje kurangira gute rero kugira ngo bamukatiye umwaka wose yarawurangije umwaka muri gereza ubwo rwambaje ngo impamvu nabaye nyine procureur aho ngaho mu kurangiza perezida Habyarimana se hari retour yigeza nta retour yabaye nta n'icyo byantwaye bamaye imitation nyuma nafunze umucuruzi zigira nyirazo yari abereye pare w'umwana procureur general mu Ruhengeri aza kunegeka kumufungura ndanga ndamugana kugira ngo umufungure nuko umpambi imitation ukareba indi parike njyanamo namara kugenda mukamufungura kuko niba mufunguye naho tuti nzanye gifite muri préfecture ako kazi nakareka kandi kuko icyo gihe niko byagenze icyo gihe bamanitation bamaze kwamana uwo mucuzi aza gufungurwa uvuga ko yaranzwe nyuma y'akazi ntabwo byari byoroshye habagamo na chance no kugira abantu bakumva cyangwa nawe nka ministre Mugemana njyewe twumvikanaga cyane uretse ko nyuma yaho yavuye muri ministre bamugira ministre wa interieur donc haza undi ariko no kuba nakoranye na prefet Nshungwinka ku Gisenyi cyafashije cyane karakazi gakomeye nibyo ntabwo kari koroshye iyo mutation baguhaye wahise ujya muri Kigali nyine naho usenye Kigali kwa ko procureur wari Kigali donc navuze ko twari babiri biza amategeko donc wa Kigali n'uwa Gisenyi donc wa Kigali yari mugira neza Prosper niwe nasimbuye ku Gisenyi none namusimbuye ku Gisenyi azi Kigali turabajise ku ba procureur 10 hanyuma bamuha promotion kuba secrétaire général muri ministère y'ubutabera ndongera ndamusimbura i Kigali izi ni usubije ibyo washaka kumenya mu by'ukuri ni amateka ajyanye n'ibyo turimo tuvuga kuko iki gitabo La Battante uravuga amateka ya Inesi kuri Bagosora n'abandi baciye Arusha bose ukerekana naho bihurira n'amateka yawe kuri aya mateka yawe rero umuntu araza agasanga wabaye umuntu utoroshye muri abo ngabo baciye Arusha bose ndabazi ni abantu mwakoranye kuba urumva umuntu washoboraga kuvugana na presidence kubera amadosiye runaka niho ahangaha nashaka nabazaga wageze ahangaha ute n'amateka yawe yaho ukomoka nk'uko wari wabitubwiye urumva rero ko bifite ahantu bihurira igitabo afite igitabo ni ikintu kiba gikomeye burya igitabo hari izi page tubona buri page haba harimo amakuru menshi cyane haba harimo detail nyine nk'izi ngizi turimo tumenya tuvuga jenoside yakorewe Abatutsi tukavuga ubuhamya nk'ubu bwa Ines burimo hano n'ubwawe ariko ikintu kiri cyiza cyane nuko muri izo detail tuvanamo n'aya mateka y'igihugu ni gake cyane dushobora kubona abantu nkawe bashobora kutubwira uko leta ya kera yakoraga nk'ibyo bintu byo mu majyaruguru umuntu yakubitaga umugore we akumva yuko ari ibintu biri normal umugore yajya kurega akumva ko ahubwo umugore ari mu mafuti umutegetsi runaka akumva yuko wowe mugenzi we uri mu kazi utagomba gufunga mwene wa bintu nk'ibyo ni amateka tugomba kumenya nanaguciye mu ijambo ibyo mvuga nka bariya bose banyuze mu rukiko rwa Arusha nkeka ko 80% byabo tuziranye dufite naho twagiye duhurira
nka Nzirorera natanga urugero yapfuye urubanza turarangira ndumva bivuga mu gitabo cya kabiri ndimo kwandika nka Kangura biriya yangeze wanyanditseho kenshi daheri inzu za Eriteremu nka Kangura nimero ya mbere ya Kangura isohoka muri Primori yasohowe na Colonel Nsengiyumva na Tora ibyo bintu nabikozeho raporo yanditse ubwo wenda ndashaka kugira ngo mubwiye ku buryo byekeye kuri Perezida Habyarimana ntabwo yigeze antumira mu biro bye ntiyigeze antumira iwe ariko mu buzima bwanjye nk'umushinjacyaha namukoreye amaraporo kabiri bwite iyo ya mbere yari kuri iyo dosiye ya muramu we na mushiki we ariko no kuri Kangura namukoreyeho raporo yanditse niyandike itanditswe n'umusekreteri ayishyirwa n'umuntu nisangagaho kandi wajyaga iwe simuvuze ndamwubaha cyane ari i Kigali ni umusaza nkunda cyane ariko sinamuvuga arayimushira nyakwigendera Nzirorera aza kumpamagara iwe mu amamagara yarantumiye yantumiwe mu rugo no kuba umuturage cyangwa umuginga cyangwa umuturage muri ya sansi bavuga ngo umuntu utagira ikinyabupfura yarantumiye anantumirana na perezida w'urukiko wari iwabo mu Ruhengeri aduha champagne nizo yanywaga amaze gusinda ambwira ati urakiyanduza ambwira ngewe nanjye ariko nari nasomyeho noneho twahise ujya kuba minisitiri bite yakiyanduza gucuma gute ati umuntu utinyuka ukaturega kwa perezida kandi ngiye kwa perezida ngerayo ati wowe ati waranyanditse atunyandika ko shikiye Kangura ko muha amafaranga Shyama na Tori ko ari wowe wagiye gusohora nimero za mbere muri Prisco ati waraturese atari ko ntacyo ariko ubwo tuwenda nuko biragoye kuvuga amateka Nzirorera kuntumira kumenya na Nzirorera mva ku Gisenyi ngi Kigali ku procureur yanyimye inzu ya leta kandi nyifiteho ububasha nabaye igihe kinini cyane ncumbikiwe n'umusore inshuti yanjye wakoraga muri Beneri ngataha aho ngaho ku museribateri umugore wanjye icyo gihe yigaga Socrates ya Saint Fideli naramusize ku Gisenyi nuko aba muri Entere Nzirorera anyima inzu kubera iki kubera ko uburyo nakubwiye nahavuye ku Gisenyi ariko kugira neza mu buzima ni byiza nkaba nageze kugira neza se abantu bitwa Ingamba bahingaga ibirayi mu Gishwati umunsi umwe bashatse kumwica ahungira mu biro byanjye uwo musaza se wa Nzirorera icyo kintu yakibagirwa aje amenye ko bampaye imitasi i Kigali aza kundeba aje arambwira ati nakuzaniye ibirayi mu rugo ni hehe nabaye nta mu rugo ngira ndacumbitse ati kandi umuhungu wanjye ari gutanga amazu ya leta umuhungu wawe yarayinyimye ibyo yavuze n'ibindi yavuze ati yamututse mu mibi ariko mu gitondo minisitiri Nzirorera yantelefone yambwira ngo yavuze ngo bantu inzu ya leta ngo umuntu agenda asimbuka ibintu mu magambo cyangwa nakwiyandi mu buzima umuntu agomba kugira neza nuko ubwo Nzirorera amaze kuvuga ati
warandeze kwa perezida atariko ntabwo njya nibagirwa ko data yagushinganye ati wacu turumvira ati data yambwiye ko ngomba kujya ngufata nk'umwana we ati ibyo nabirengejeho ati najya nkubwire ko nabimenye ko wandeze kwa perezida nkaba mubabariye ntabwo yambwiye ngo ntuzongere kumwe yambwiye ati ntuzongere ubwo yenda icyo nyina cyo ngisimbutse ariko nashaka kuvuga sinzi impamvu nayinyuze icyo ngicyo urumva ibyo byose nyuma yaho nabyo byanatumye nandika igitabo nasohoye 1993 la magistrature rwandaise dans l'étude du pouvoir exécutif urumva perezida ngiye numvaga ko nk'umukuru w'igihugu ibyo bintu yagombye kubyumva nkumva ko ndimo kubwira umuntu ibintu atazi amugani abona muri gihe aho babwiye ati dore wa wundi ibyo abavuga niyo mpamvu mu minsi ya nyuma ibanziriza jenoside nabaye bimwe narabitsemo narabisohoye no mu kwezi kwa kabiri 1994 ibyo ngibyo wabibona muri archive za Arusha birimo no muri Radio Rwanda kuko nanjye nabiguyeho ndi ndarusha mu kwezi kwa kabiri habaye 1994 habaye inama kuri Radio Rwanda yarimo preference aho abasuprefet be komanda wa gupoma ya gendarmerie n'abantu benshi bashinzwe umutekano muri Kigali hari igihe ari ibikorwa by'interahamwe biteye ubwoba muri kapitali bica abantu bakubita abantu basenya inzu bagera gute umujyi w'abantu b'interahamwe noneho icyo kiganiro cyakiyobowe n'umunyamakuru wa Radio Rwanda witwaga Bamwanga wari umu extremiste intagondwa iteye ubwoba amata ibibazo ubona birimo kunsesereza aza ku ushaka ndanzakubonera transcript icyo kiganiro ikibazo ndimo nibuka kimwe yavuze ati ariko kuri parike yawe bavuga ko ubera ubwoko bumwe abandi ubwoko bavuga bavuga ko abatutsi utajya bakurikirana babera utabafunga cyangwa ngiye bazanye umuntu wakoze icyaha ukekwaho ko yakoze icyaha ntabwo ubwoko bwe buba bwanditse mu gahanga umuntu bamuzana y'abajandari muzanye y'abushinjacyaha bwamuzanye bamuriga ibi n'ibi ngende ibimenyetso ntabwo kuba bwanditse mu gahanga bw'umupreveni bw'umususu nubwo muri icyo kiganiro ubwo byarakomeje n'ibiki noneho nza kuvuga nti ndumva ibyo turimo byose twabica tudakwiye gukomeza kubica inyuma interahamwe zirayogoza uyu mujyi wa Kigali zirakubita abantu kubera ko ubutegetsi buziri inyuma buzishyigikiye nta bintu ni gukomeza guterana amagambo ngo inzego n'izi interahamwe zishyigikiwe n'ubutegetsi mu gitondo cy'icyo kiganiro narabyutse ngiye kujya ku kazi nsanga umuzehe wanjye datecaye muri salo yavuye i Nyamata nuko ikigaro yafashe za minibisi zatwaraga abantu mu gitondo kare no saa 2 yari yageze mu rugo ntabwo nese byigenze bite umukecuru arwaye habaye iki ati mwana ati nare nkumvise kuri radio urashaka iki urahangana n'abagenzi babo bategetse bavuze ngo abategetse nibo bashyigikiye ibikorwa by'urugomo mu mujyi wese n'uri umutegetsi
uzi aho dukomoka, uzi nta bintu wacu dufite dukomeye, wabaye umutegetsi mu muryango, nta wundi barimo kuvuga ni bagenzi bawe, none mu guhangana nabo. Yambwira ni mubyeyi, njyewe ntabwo bimeze nkaho, njyewe ntamushyigikiye ubwicanyi, sinshyigikiye urugomo, biriya mvuga navuze bikeya. Ariko hari izindi nama dukora, hari abaza kumbwira ngo nifungure aha ngaha, umuntu yasenya inzu, yakubise umuntu, mu gitondo ngizo za telefone ngize n'ibiki. Yarantelefona nka Matayo Ngirumatse wambere minisitiri w'ubutabera. Akenshi iyo hafatwaga nk'intambwe yakundaga kuntelefona akambwira ngo upuke ngo kucyibagirwa vuba. Ibyo nakuvuge ni hari abantu baba bakoreye neza, hajya gute. Nka Matayo yigeze kunkiza 90 kangahe, Procureur General yitwaga Mukama, ashaka kuma mitasi y'ibyumba muri zone y'intambara ngo banyice, donc abasirikare bazanyice. Mu nama yo kuma mitation, umudirectrice witwa Garande Adamu Kayiranga abwira Minisitiri Matayo ati Mukama ashaka kuza Procureur ibyumba ati kugira ngo bazamwice, ati kuko ati Mukama ateka Procureur w'ibyumba w'Ikibungo n'uw'Ikigali, kugize atavuga ngo François naje Ikibungo cyangwa tumujyana ahandi, kujya mujyana ibyumba kandi amareka ko musuzugura. Icyo gihe Procureur General Mukama yandika ko musuzugura. Bapfaga iki? Kwa ko yashikiye Kangura za ngeze hasa yanasabira mitasiyo, asaba mitasiyo he iwabo ibyumba muri zone y'intambara. Uwo mudamu abwira Minisitiri Matayo ati ajya ngo bazamwica, ati niba musuzugura tumujyane mu yindi parike atazamutegeka, kuko hariho parike generale eshatu, donc d'appel eshatu, bashaka kunjyana Gisenyi, Murengeri, cyangwa ku Kibuye, Kibungo bitari n'ahandi. Bref, ibyo byari bivuye ku kintu avuze na menshi. Twebwe tugaruka ku ibyo byamuze bya no kumuzambwe ati rwose bihangana n'abagenzi bawe b'abategetsi. Ndavuga nti taha rwose ntabwo ndimo guhangana, ariko ibyo mvuga ni ukuri. Bo sinzi nambi bivuga mu gitabo cyangwa simbizi, ariko nk'uko tuganira akenshi nk'iyo nibutse uwo musaza wanjye, iyo nibutse ko ku itariki ya 8 z'ukwa 4 bamwishe, Antonio mewe mu kwezi kwa 2 yaje kuhavuganira iwanjye, mvuga ati mugajye uhangana n'abagenzi b'abategetsi. Icyo gihe n'umubyeyi wanjye ubwe ntashobora kumva ukuntu ushobora kubwira prefe renzaho Colonel n'abandi bagenzi banjye mwebwe muri nyuma y'urugo, kandi kuko niko byari bimeze. Ngo nyuma yaho amezi 2 jenoside yaratangiye. Niyo mpamvu iyo abantu bandika abazungu b'Abanyarwanda bakavuga ngo jenoside ntiyateguwe, kiyo hari ahantu bwinjya, kuko indege ntabwo ari yazanye jenoside. Indege yabaye barutse yabaye rwitwazo, niyo n'indege idahanuka. Iyo plan jenoside bari bayifite ababikoze. Nzabyerekana mu cyo gitabo kindi ndimo kwandika, kandi no mu rubanza rwa gusa abacamanza bavuga bati uburyo abantu bishwe, uburyo byihuse, uburyo byari biteguye, byerekana ko ubwo bwicanyi butatangiye gutya tudeku ko ari ikintu cyari giteguye. Mu gusoza, mbere yuko dusoza nako iki kiganiro, nagira ngo tugaruke ku bintu ubundi mu jenoside itangira, abo ngabo bifuzaga kohereza za byumba ngo upfe, ntago byagenze gute? wayirokotse ute? Njyewe urumva hari
iyo nama yabaye mu kwezi kwa kabiri, nsa naho navuga ngo nahanganye na prefe n'abandi bagenzi banjye bashinzwe umutekano. Minuari yari yageze mu Rwanda. Minuari yari ifite police civile bitwaga Civipol, yari ishinzwe gufasha gendarmerie na parquet mu gukora za nkete. Niba wibuka mu kwezi kwa kabiri nibwo hapfuye Minisitiri Gatabazi, nibwo hapfuye Bucyana wo Musederi, n'abandi bantu bagendaga bapfa mu mpande nyinshi z'umujyi. Abantu bo muri polisi ya Minuari wari ishinzwe yari umukoloneli w'umutrichien, akaba ataravugaga Igifaransa. Umwungirije yari umumajoro w'umubirigi. Niyo kenshi twakundana gukorana inama. Mu rupfu rwa Gatabazi ntangiranye tuza kujya ku muntu wari ufite akabari kitwa Las Vegas, kari ahantu bita ku muhanda wa Poiruru, abazi Kigali, muri ahoze yitwa cyangwa muri Rugenge, sinzi nayo ko akitwa. Nza gushaka kumufunga, nakaba gendarme, kwako uwo mugabo muri Las Vegas inama zakunda kwamwe, iyo zakoze manifestation nozakunwe no baziyakiraga. Sinashobora kugira nyine nta basirikare bafite, no kaba gendarme cyo gihe barabanyuma, nuko komanda gupoma arabanyuma unabahari. Naka ntuza abo muri polisi civile ya Minuari ubama abasirikare, nuko abapolisi turajyana njya kumufata, ndamwinturuja mushyira muri gereza ya Kigali. Uwo munsi RTRM ivuga ko nafashe umuntu umurenganya fatanyije na za nyenzi z'Ababirigi. Hanyuma muri iyo minsi uwo mumajoro aza kumbwira ko bafite renseignement z'uko abasirikare bazanyica. Yambwira abaribo, ambwira ati ibyo byose uri mu bantu bashobora kuzicwa, ariko mu bantu Minuari iha abantu baziri bagindwa nturimo. Icyo gihe nige bumva Kavaruganda yari afite aba Minuari, ndavuga perezida wa Cour constitutionnelle, hari abantu benshi bafite abasirikare ba Minuari babarindaga. Yewe bampa motorora ya Minuari, kuri motorora nayo ifite kanari navuganiragaho niwo mu majoro na bagenzi be. N'ubu bikaba ifunguye ku buryo nakurikiraga nabyo baganiraga byinshi bimwe nabyumvaga. Hanyuma ikindi bakoraga patrouille muri karitsiye nari ntuyemo mu Rugenge. Nka nimugoroba nk'ijipe ya Minuari ikahanyura, mu gitondo nanone ikongera ikahanyura, kugira ngo mbese iyo presence igaragare. Hanyuma ku itariki ya 7 z'ukwa 4 umuntu w'inshuti yanjye wari uki Kanombe n'uwa mu Rwanda, wari mwene wa Colonel Sabimana, uyu chef d'état-major witabye Imana hamwe na Perezida Habyarimana mu ndege, arantelefone ambwira ati nize ko yantelefone, ambwira ati bumvise ko perezida yapfuye. Ati barakwica rero nawe, ati barimo gukora amalisite y'abantu bica.
ati niba bataragera iwawe bari mu ati niba tuvuganye n'ukuri bataragera iwawe bari mu nzira. Icyo gihe amaze kumvugisha nahise njya ku major chef twari duturanye wateka brigade ya Muhima. Uko twari mu mazu ya leta twaciyemo ibyanzu hagati uca mu byanzu n'umugore tujya ku mahita no tuva mu rugo. Nuko mugabo amaze kumbwira ati barakwica niba ubwo bataragera ngo bari mu nzira. Ariko ubwo mbere nanone ubwo ni rurambere no njya kuri mwajita ndarayo mu gitondo ruwiti ndongera ncamo icyo cyanzu nza mu rugo ntelefona Colonel Rusatira watekaga nza eko SM ko superieur militaire y'Estudiant. Ndamubwira ni hari umuntu wambwiye ko banyica ariko ubwo rusetumva namaze kumenya ko Kavaruganda bamwishe. Kavaruganda namenye mbere Shamukiga nawe bamwishe tuvugana kuri telefone yarandirefonye ambwira ati barinjiye. Nubwo nefonye Rusatira yarambwira ati ntabwo ari nkumi 90 hariho rwose wamwibariza iryo jambo yambwira ati ntabwo ari nkumi 90 ati barimo kwica ati nkujyane hiye muri ambasade. Iryo jambo none mbaje ati nkujyane muri ambasade avec tout gwenda ndarizima nuko nagize muri Mirikorine none Scott ya Rusatira yanjye muri Mirikorine ariko ubwo namaze kuvugana na ambassadrice wa Suisse muri France Renfer kwako ndi muntu twari en contact yari conseiller wa mbere wa ambassade ya États-Unis Joyce Rida wigeze kuba avuye mu Rwanda baye ambassadrice wa États-Unis muri Guinée. Sinajya muri za detail mu kiganiro nk'iki ngiki ariko Joyce Rida kuva mu kwezi kwa mbere mu 94 twakunda gusangira buri saa 6 tuganira ku mutekano wa Kigali donc ruseti kutekya kandi z'ukwa kane niyo muntu na telefone bwa mbere sanga ntiyanyitaba ariko nyuma yaho nza kumenya ko bari bagiye Bujumbura. Ndi muntu na telefone na ambassadeur Swineri mu rugo ariko nabyo nabivuga kuko numva nabivuze kandi ndumva nta kibazo cyo na mu telefone nitabwa n'umugore we. Umugore arambwira ati ntabwo wahungira iwacu ati natwe turi expose ati kandi na Procureur Nkubito ari iwacu. Procureur Nkubito nayo yari mu bantu interahamwe nabo bagusura batakundaga ariko Procureur Nkubito ajya guhungira kwa ambasade y'Ububiligi yarantelefone arambwira ati ndafasha shahu ni we yaratuye mu Kiyovu kugira kwa ambasade Swinene byari byoroshye. Arambwira ati France ko barakwica mutabona uko usohoka mu rugo. Nkumva bya ni birebe ntabwo naho tutari ko umushamake ubwo Rusatira amaze kumutelefona akishima yuko nyiriho yambwira ati sinkumi 90 yambwira ati mu gihe gitoya mfate douche nze ngutware. Ambwira ati sinda kujyana hiye. Ndamubwira nti muri ambasade y'Itazo nta muntu urimo kunyita ni Joyce Rida ntabwo urimo kunyita. Ni kwa Swineni umugore yamakaniye ko ndashaka kujyayo. Ntabwo ndamenya ahantu nje nteko mukanya ndakubwiye. Nibwo nibutse Marie France Renfer wa ambasade y'Ubusuwisi. Marie France ni wambwe ngo ninjye muri Mirikorine arambwira ati André Gishawa afite abana ba Gata arakwakira ati ndahita mubwira amanuke ajye kuri reception ati nubona umusirikare uha amafaranga atarakugeza kuri Mirikorine. Nibwo ndonyano nefuna Rusatira nitabwa n'umugore we arambwira ati muri douche nawe ngani umubwire ko ashobora kunjyana muri Mirikorine.
nguma kuri telefone Satira ava muri dushe arambwira ati ntabwo ndaza ati ariko ati ndakohereza abahungu banjye ati mu modoka yanjye bwite ati ya Pajero. Satira yari yagaza mu rugo wanjye ubwo afite Pajero nari nyizi n'umushoferi we munsi ambwira ati ntugire ubwoba ntacyo bakutwara ati barakujyana aho ushaka ndambwira ni Mirikoline. Abasirikare baraza mu modoka yanjye n'umugore turazamuka batugeza ku irembo rya Mirikoline ubona ko twinjiye badusezeraho barakomeza ninjira kuri reception ya Mirikoline basanga Professeur Gishawa ahita anyakira ahita ampereza directeur wa Mirikoline w'umuhandi witwaga Bik adushyira mu cyumba iyo n'umugore wanjye uko nageze muri Mirikoline. Ibindi ndumva mbivuga namazemo amezi 2 Mirikoline twavuye kuri 28 z'ukwezi kwa gatanu tugikabuga muri zone ya RPF ku itegeko ya gatatu kwa gatanu nibwo bashatse kudusoma muri Mirikoline twari nka 60 bashaka kutujyana hanze icyo gihe ababigi bari bamaye prise en charge iyo n'umugore nibwo intambwe n'abasirikare badutangiraga ujya wumva ibyo bavuga za Sopecya kuri Kigali Night ngiye groupe yanjye ngene muri kamya kabiri ya minuari ngiyewe na muri abo bafatiye kuri Kigali Night ibintu birebire cyane sinkunda na kenshi kwigaruka kuko ni byiza kubigarukaho mu kiganiro nk'iki kugira ngo tumenye amateka ko ni ibintu ubwo haba harimo nk'uko nabivuze kare biri mu gitabo ariko hari ibisohoka nk'uko turimo tubiganiraho kandi benshi akamaro kugira ngo bamenye uko ibintu byagenze cyane yuko umuntu wari uri mu mwanya nk'uwari urimo uzi byinshi yewe unanabinyemereye twazakora n'igice cyacu cyihariye ku mateka nk'ayo ibintu byabaga mu gihugu. wenda nje mu nshamake waganiriye n'abantu benshi usanga muri ibyo bihe haba hari ikintu umuntu yakwita shene y'abantu batuma umuntu ibyo bintu byose yabirokotse bumva Marie France umwe uti jya muri Mirikoline nta nubwo nzi ko muri Mirikoline abantu barimo kujyayo ati urasanga Gishawa Rusatira unyereje abasirikare bakangeza muri Mirikoline muri Mirikoline dayibo Gishawa wenda icyo nko muri Mirikoline mu minsi ya mbere abasirikare b'ababirigi ya kontenja ababirigi bohereje yo kuza kwevakwa bene wabo Professeur wanjye wa droit international Marc Bosset wari commissaire général aux réfugiés kwa ko nashoboye kumukontakta muri Mirikoline yari yashoboye kubona ntuza autorisation ya gouvernement ye ko ababirigi banyevakwa baje barambura ko ntabwo bari bazi icyumba ndimo kandi nanjye muko kwandikira Marc Bosset ntabwo nashyizemo icyumba ntuza Gishawa asiga donc Gishawa okay donc ababirigi donc barambuse baragenda noneho Gishawa ajyana abana ba premier ministre Agathe ko bivakwe n'abafaransa yabwiye ambassadeur w'Ubufaransa ko amfite n'umugore wanjye wikije ibyo yanyibwiriye n'ibyo yanditse mu gitabo cye ngo umugore w'ambassadeur w'Ubufaransa bambwiye ngo ababirigi bamujyane ngo ni proche w'ababirigi ngo turamujyana tumujyana hehe icyo gihe ndibuka rwose yaraje aduhobera arira hanyuma noneho adushinga Bik nubwo adusezeraho na Bik yari ahari avati ndagiye
ariko bike azabamenya buryo directeur bike nawe w'umuhandi bamujyanye yazanye Capitaine Mbaye uriya musenegale wapfiriye mu Rwanda amubwira ati Mbaye ushinze iyi couple gishobora yayinsigiye nawe ndabagusigiye uzabamenya no ku buryo Mbaye yirirwaga hanze ni umuntu wirirwaga arokora abantu za Nyamirambo n'iki ahantu hose bamutabaza nimugoroba yazaga mu cyumba kureba uko duhari kugeza nyine tugiye ikabuga Mbaye buri gihe azakureba uko tumeze mu cyumba. Sanzuwera, hari ahantu tutegura kino kiganiro wambwiye yuko bari abantu bafite abantu baciye Arusha bakahaburanira nyuma yo gutegura bagashyira mu bikorwa jenoside yakorewe Abatutsi bose ubona wabonye ukoze analize ko bahurira bari bafite lien bari bafite wabidusobanura muri makeya Sanzuwera. Ndimo kubabwira ko bari abantu bari ku isonga rya jenoside atari abantu bahuye uhazari ni abantu bamwe usanga bariganye ni abantu bamwe usanga barashingiranye ni abantu usanga bamwe barakoraga hamwe ni abantu usanga bamwe bakomoka mu turere tumwe ntabwo ari abantu bahuriye kuri iyo projet yo gutsembatsemba Abatutsi uhazari ni abantu bari basanzwe bahuye bafite aho bahurira bahuje uwo mugambi bakaba bawemeraga kimwe. Natanze urugero ko njya gutekereza kuri icyo kintu nahereye kuri taburo madamu Barbara Muvani yari yarakoze ashaka kwerekana planification yerekana ukuntu bagusura yari hagati y'iyo plan ya jenoside interahamwe y'abasirikare izo za tendance power n'ibiki. Noneho nanjye ku giti cyanjye yavanitse nta mugani kuki kanaka kuko hari nk'abantu wenda si ngombwa ko bavugamo muri iki kiganiro ariko hari nk'umuntu ngiye twahuye kandi wari ministre muri guverinoma ya Habyarimana jenoside itangiye yanga gutaha yari hanze twahuye nawe muri cadre y'akazi n'abagenzi banjye abakuru banjye bamajije ati kuki utatashye avati ngiye nayo nayibonye ko iriya guverinoma ifite gahunda yo kwica Abatutsi rero iki gihe banamaje bateze kuri wowe umuti wari uwuhe avati ngiye nzu ukuntu u Rwanda rukora abanyarwanda bakora ati iyo Kambanda ajya kuri radio akavati muhagarike ubwicanyi ati mon peuple ndayizi ati ubwicanyi bwarahagaze ati kuko gahunda ya guverinoma yari kwica Abatutsi ati byarakomeje ati ngiye niyo mpamvu ntatashye simuvuga nta n'ubwo icyo gihe yatwemeye kujya gutanga ubuhamya nuko muri kadi y'akazi nubwo nakakirimo simuvuga ariko nk'iyo ni témoignage claire nette yari kwereka ko abantu bari muri guverinoma bari muri uwo mugambi banawemeraga. Aha nari mu kuvuga uburyo nakubaga ni nk'umuntu witwa Kamuhanda wabaye minisitiri mu kwezi kwa gatanu muri jenoside hagati jenoside igeze kuri cyane nta musozi itagezeho akemera kuba minisitiri. Irindi ninde Kamuhanda Jean Duty kuko yari minisitiri w'enseignement supérieur kandi arimo kubabwira ko ngiye naturanye nawe ari directeur general sinamubaraga mu mafoto b'intagondwa namubonye Arusha kwako ndi muri Mirikorine na nyuma ya jenoside ibyo Kamuhanda yakuze ntabyo narinzi ariko ndarusha mubona aburana n'ibiki
nza kubaza ni Kamuhanda Ngenzi naturanye nawe yijanditse muri jenoside gute. Nza gukurikirana nsanga umugore we n'uwabuse bafitanye isano. Ntabwo bagiye kumutora mu kwezi kwa gatanu bamugira minisitiri bamuvanye Hazari. Ubundi rugero naguha nka Karera François wari prefe wa Kigali Ngari, wabaye sous-prefe wa Kigali Ngari, wabaye burugumesitiri wa Nyarugenge igihe kinini. Bumumbo ni parayeri, ababyeyi banjye bakomoka mu Bumbo. Twimukiye mu Gesa nko muri za 1964. No ugasanga Karera na Ngirumpatse bava mu karere kamwe, ariko ibyo ntibihagije gusa, ugasanga barashingiranye. Nka Karera umukobwa we yarongwe na Nove w'Amatiyo Ngirumpatse. Nove dayo twiganye mu universite, nawe wijanditse muri jenoside, no muri Mikorine namunye mwigisha yambaye simo akora muri Banki Mondiale. Kumva umukozi wa Banki Mondiale kujya kwambara simo warangiza ukafata Kalashnikov ubanza ngo muri za Mozambique. Ugasanga nyine Karera yabanye na Ngirumpatse muri Kwado Kigali. Bose ugenda ubona bafite ahantu bahurira, bariganye, barakoranye. Abo Basemanza usanga Basemanza ni umuntu wari wabyaye abana ba Habyarimana muri batisimu, Habyarimana yari yabyaye abana bo kwa Semanza muri batisimu. Bariya bose ntabwo bahurira gusa kuri jenoside, bafite ahandi bahuriraga kugira ngo mwerekeye ko iyo proje yo kwica Abatutsi ntabwo bayiguyemo bari Hazari. Noneho ugasanga no mu bandi bene wabo cyangwa mu bandi bice b'inshuti zabo hari abatarabigiyemo, bo bapitaruye bakavuga ati ibintu tubijyamo. Nk'ubwo rugendo nguhaye rw'umuntu ari minisitiri akavuga ati iyi guverinoma biragaragara neza ifite gahunda yo kwica Abatutsi, byose nayijyamo. Icyo kintu rero birirwa babeshya cyangwa bashyigikiye ngo jenoside ngo ni spontane, ngo idege barayihamye ngo hanyuma ngo Abahutu b'intagondwa bafata imipanga bajya kwica Abatutsi baturanye. Abahutu b'intagondwa bari inyamaswa, bari mu mitwe yabo harimo ibivuzo, ntibatekerezaga. Abaturage abakwiza b'Abahutu bishe abaturanyi babo b'Abatutsi kubera ko babatravaye mu mitwe, babiteguye hashize igihe kinini, baburugumesitiri, konseye bemeza umuturage w'Umuhutu ko Umututsi atari Umunyarwanda nkawe. Indege ihanutse bati ni Abatutsi bayishe. Ntabwo abaperezida mu giturage bafashe imipanga ngo bajye kwica abaturanyi babo b'Abatutsi batayobowe n'abayobozi, abakonseye n'ababurugumesitiri. Mu mujyi ho byari byoroshye, structure z'intambwe zari zihari, intwaro zaratanzwe, antrenoma zaratanzwe. Nk'urubanza rwa Bagosora bigaragaza cyane muri icyo gitabo ndimo kwandika Les cerveaux de Jenoside, naho nzagerageza kubisobanura ko ntabyo mpimba, ni biva muri za témoignage. Ega ntuza ni 1994 mu mezi ya mbere abantu benshi twari i Kigali twarabibonaga, ariko kubera Minuar ngiye nkunda kubivuga, twumvuga ko batazatinyuka gukora jenoside Minuar ihari. Nabundi barabyigambaga nge nka Kone Bahufite yabaye komanda Igisenyi ni Prokeri
twize guhura mu kwezi kwa kabiri 1994 Kigali, arambwira ati wagize Imana muri 1990 igihe cy'ibyutso ntiwari ku Gisenyi mba nagufunze. Ntabwo neza ari kumfunga gutangiye wari procureur wowe uri komanda. Araseka cyane ngo ese wafite abasirikare. None kako nanjye yaranjombye nabwira none mwitonde ngo inkotanyi zageze i Kigali nishobora turahari ni mwemere ako do pezarusha hama umugabane w'ubutegetsi hanyuma igihugu kigira amahoro. Ati tuzazirundamo, ati yasente, ati tuzazirundamo kwezi kwa kabiri. Kandi kuko Roseti baratangiye babombarda CND ari bato ya FPR. Ibi mu kwezi kwa kabiri barabivugaga, mu kwa gatatu barabivugaga, ariko ukavuga uti batinyuka gute kwica abantu minwari irari. Nkuko jenoside yari ihari, Rupra yari ihari, bari bakeneye imbarutso yabaye indege, ariko yashobora kuba n'ikindi kintu. Gusa ngaho natandukiye ikibazo, ariko batazanjyana mu nkiko, ariko nta n'icyo gisubizaho. Ni Habyarimana, ariko nabivuga nabyo ko nta n'icyo ntawe uzajya kundega kuko ntacyo mvuze. Nuko iswe iyo plan yarayizi cyangwa ntiyarayizi, ariko ibyo n'ibindi bindi kuko kuri njyewe le plan ya jenoside batangiye kubitekerezaho nyuma ya October 1990. Rero mu rubanza rwa Busaba Chamza bavuga ati oya procureur niyo turiyavuga ati mu mezi 1990 kugeza ku itariki ya 7 y'ukwa 4 biragaragara ko hari plan ya jenoside. Njyewe je suis convaincu de ça. Iyo plan yari ihari. L'attentat du 6 avril ni prétexte bayigendeyeho, ariko hashobora kuba n'ikindi. Nko mu kwezi kwa mbere igihe interahamwe zigara umujyi wa Kigali, iyo minwari mu buzima bwayo idasohoka ngo ijye muri Kigali nk'uko yabikoze, jenoside yashobora gutangira icyo gihe mu kwezi kwa mbere. Ariko icyo gihe minwari nibwo bwa mbere minwari yasohotse ijya muri za quartier. Kugira ngo turangize ihanurwa ry'indege kwa Rusisi z'ukwa 4 n'urwitwazo, ntabwo ariyo mpamvu. None ukuvuga habayeho niba numvise neza preparation ya jenoside yakozwe mbere, ariko no plan nyayo bashaka kwishyira mu bikorwa muri guhera za 1990. Muri njyewe rwose hagati ya 1990 na Avril plan yari ihari, barayinunusura kuza kanunusura. Iyo nko ku disikuru ya Mugesera yo kuri 22 z'ukwezi kwa 11 1992 ku Kabaya, Mugesera avuga ati abatutsi tuzabica tubanyuze mu Nyabarongo basubira iwabo iyo bavuye muri Ethiopia. 22 z'ukwezi kwa 1992 ku Kabaya hari abantu bakomeye muri Emerende, ari umukozi wa Emerende, un intellectuel, akayivuga iyo disikuru ntagire umunyomoza, president ntagire icyo avuga, bigakura nkaho nta cyabaye. Le message cyo yari clair ko politique y'intagondwa zo muri Emerende yaganishaga itsembatsemba ry'abatutsi. François Xavier Nsanzuwera, ndagushimiye ku bw'iki kiganiro. Nagira ngo dusoze utubwiraho iki gitabo umuntu yakibona. Bon, ni ikibazo gikomeye kuko naherutse nyandika nta nongeye no gukurikira uretse 50 bwanjye nigure nkabijyana muri Librairie Caritas Kigali. Ubundi abagishaka baca kuri Chez Editeur Ntuza Misharon cyangwa kuri Amazon
ndumva ari aho nzi. Mu Rwanda nari nabijyanye, hari ibitabo 50 nari najyanye muri library ya Caritas, nari naguze ku giti cyanjye bijyanaho kugira ngo abanyarwanda nabo bakibone. Nawe ubundi si amfite umuntu wandika kugira ngo utange umuganda mu mateka, mu mateka y'undi sinkurikire, ntabwo nkurikira cyavuga n'ikigurwa ntabwo mbizi, ariko cyaboneka kwa editeri no kuri Amazon. Igitabo kiri mu nzira cyo wari wamenye titre yacyo ngo kitubwire cyangwa tuzakinye gutaha? Bizaterwa na editeri. Ngewe nari nateganyije kucyita Les cerveaux du génocide cyangwa Les architectes du génocide. Donc ko Rofiri kumagena navuga mu Kinyarwanda, icyo nshaka kwerekana, fatamo abantu nk'icumi bagize uruhare rukomeye muri jenoside, noneho nkerekana ayo masano nk'uko nabivugaga, ariko nkanerekana ko kuri kuva jenoside y'Abatutsi yatangira ku itariki ya 7 Mata, nkatanga ingero uko ibintu byari ku murongo, byari byoroshye ku buryo jenoside ikorwa mu gihugu hose mu buryo bwihuse, bidakeneye amabwiriza menshi. Ibyo ndabivugira kuko nk'abazungu bashaka ngo bazane amadokima, hari umuntu wicaye mu biro yohereza telegram uyu munsi ngo jenoside igomba gutangira aha n'aha, ngo zigatangira aha n'aha. Nk'uko nari nyumva kugamba kubera ko disikuru ya Mugesera yo muri mu kwa 11/92, RTRM, Kangura, ababurugumesitiri ba MRND, ababurugumesitiri ba MDR Ntuza Power, nkerekana ukuntu bose bari sensibilize ko umunsi wo gutangira bafasha hariya, nk'uko navugaga imbarutso yabaye rapanta yanurwa ry'indege kuri ya tariki, ya mashini ikajya ku murongo bikihuta. Kuko abahakana, abavuga ngo jenoside ngo ntiyateguwe, yitwaza ko umubare w'abavitime benshi cyane, miliyoni irenga y'abantu bapfuye mu gihe gitoya, amezi 3. Jitse mu byo byakunze kwa ko byari byarateguwe, ko les conditions zose zari zihari. Kandi nureba neza mu mateka y'isi, jenoside zose zabayeho, ari y'Abayahudi, ari yo muri Armenia, ari Srebrenica, nta jenoside ishobora kubaho leta appareil ya leta zose, ingabo, ubutegetsi, za administration itabiri inyuma. Nta jenoside ishobora kubaho na rimwe leta itashyigikiye itari inyuma yayo. Byanababaza cyane rero, wenda nk'irebye abantu 63 barusha bakurikiranwe, bakeya cyane. Mu cyo gitabo ndavuga nka Bizimungu, uriya wari chef d'état major w'ingabo, bakondanye ku myaka 30. Ureba ahantu hose ingabo z'u Rwanda zanyuze X5 bica bavira, Bizimungu ukamukondana à juste raison, ariko 16 adjoints de commandant d'unité nta n'umwe ugeze ukurikira. Bose baragaramye, aramujyamura nabo, simvuze abo muri aho nabo bigaragambya. Ntabwo ari normal.
c'est pas normal ingabo kuri terrain zigenda zikajya mu kigo fate nk'urugero ikabwayi muri kuri y'abayinfirmieri abasirikare bakaviola bakica directrice w'umutukazi w'iryo shuri uyopoje yuko abasirikare bamuvyerera abanyeshuri ariko recommanda des unités ntakurikira ntugasanga we bamwe wenda urabazi wenda nawe ujya uhura nabo nuko reka dusoze ndagusaba tuzakore igice cya kabiri cy'iki kiganiro kuko uri umuntu ufite amateka adasanzwe yo kubwira abanyarwanda wabaye umuyobozi wabaye mu bucamanza muri leta zose ndumva ari ubwo twazakomeza tukaganira ubinyemerera ndagira ngo ushimire rero kuba wemeye ubutumire bwacu tukaganira kuri iki gitabo La Battante kirimo amateka ya Ines n'ayawe ukagaruka no kuri parcours kuri experience wagize mu kazi kawe mu bihe byashize narangiza rero nkubwira nti naho ubutaha ubinyemerere nzagutumire twongere dukore igice cya kabiri cy'iki kiganiro nawe ndagushima nk'uko natangiye gushimira Imana nidutuze ubuzima aho uzanshakira tuzaganira ntabwo ari ibintu byoroshye abanyarwanda dufite umuco wo kuvuga ngo umunyarwanda akunda baca umugani ngo ufite ngo umutwe mutoya ngo aburinda imijugujugu ariko ngewe usanga ibyo bintu byo kwanga kuvuga ukavuga ngo utiteranya ntavuze nishobora kwibeshya muri ayo mateka ariko nibeshye naka imbabazi ari naho ntigeze kwandika avuga nti twese tugiye twisuzuma twajya dusanga hari nk'ibintu byabaye tukabibona ntitugire icyo tubikoraho ntitubivuge cyangwa se tukabivuga torotari umuntu akisuzuma akicisha bugufiya akavuga ati hariya naribeshye hariya nahabuze ubutwari mba nagenje gutya nkongeraho uzabona umwanya tuzakomeza tuganire ngewe icyo wenda nakora cyangwa se cyane cyane wowe wakora ukora ako kazi ni ukujya ubwira abantu bakemera bagatanga ubuhamya niba utabeshyira abantu niyo byakugaruka niyo umuntu mwasangiraga byeri akanga kumisangira wenda reka ndangiza ngaho hari umuntu tujya azakurikira iki kiganiro tujya dusangira byeri none akambwira ati atari kuzi ko bene bacu babashuru bamenye ko usangira nawe byeri banca ati uzi ko bakwita inyenzi none nanjye namubwira nawe kuzi ko uri umugore wanjye umuryango we washize yumvise ko nicana nawe usangira byeri nawe ntarara munsi y'igitanda ariko abivuga yahaze nanjye nkamusubiza gutyo nahaze ashaka kubwira ko abanyarwanda tugomba kuvugana ariko abantu bazi ibintu bagomba kubivuga bikamenyekana ntabwo bavuga ngo umugore wanjye ngo azavuga ngibi ngo bene wacu bazambona gutya tugomba kubivuga ni bwo buryo bwo kugira ngo tutazongera kujya mu bintu babiriye murakoze cyane Sanzuwera Imana y'u Rwanda ikomeze ibarinde ibihe byiza bisoza umwaka namwe bye
umugoroba mwiza. Bye, bye.